Nizere ko umeze neza, udukurikirana umunsi ku munsi. Wowe ukoze subscribe mu gushimira cyane, nawe utarikora uyu ni umwanya kugira ngo uyikore, ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Twakira so nk'uko bisanzwe, ndi kumwe na Isiaka Kigali News ndetse na Sawa Sawa Show. Of Meze course. neza. Mwenyewe nitwa Cheketu Cheketu Cheketu, ngo dukina n'abana, ukina n'abanyarwanda batandukanye mu bice bigiye bitandukanye, agasibanganya utasenya, agatanga isalamu, ramamaga Kigali News magana Turi 500. Kicukiro. Ku rukiko rw'ibanze y'urukiko rwa Kicukiro. Rw'ibanze. Yego, rw'ibanze. Yego. Turi ahangaha, turi niho twaje gukurikirana ku ifunga n'ifungurwa ry'uza akiriho wamenyekanye nka Jihadi, aho aregwa ibyaha bitandatu mu byaha Dogiteri Murangira Thierry yatangaje byari icyenda, ariko basanga hari ibyaha bitandatu ashinjwa. Ariko nanone tuvaneho umucyo, ibyo arimo araburana ntaho bihuriye na ya mpano nk'uko babivugaga. Eh? Ntaho bihuriye na ya mpano nk'uko babivugaga. We icyakurikiranyweho ngo ni ugukangisha no gusebanya. Wenda nk'uko bari kubibona ku mashusho yacu. Barimo barabibona ava mu modoka. Ava mu Kabisa. modoka. Yambaye jumper kabisa. Yifunze imeze nka bukwasi. shokora. Yifunze bukwasi. Ahagaze neza, abanza no kuvamo yigira gutya kabisa, ngira ngo murimo murabibona. Ariko hariya. Hariya yaragwa kubera ko wabonye ko iriya jumper yari yambaye yazamuye Niyo gutya, niyo yarebaga kugira ngo yihishe itangazamakuru. Kiroso, ibi ngibi kuba ufite imbuga zigiye zitandukanye, abantu benshi bakagukurikira, ukaba wavuga ati reka nsabye Kiroso cyangwa Isiyaka nishyiraho videwo ye cyangwa werekana amafoto ye ari ahantu runaka bitemewe. Cyangwa ukamukangisha ko natagira icyo aguha. Natagira icyo aguha ajya gute, ubishyira hanze. Kuri wowe ubibona ute, ubyumva ute? Nawe kuri njye ndagira uko mbyumva nuko mbyibwira. Ibyo rero nabyita ko ari nk'isebanya, kandi ibyo si iby'umuntu w'umugabo. Ari byo nanone kuvuga ngo gukangisha umuntu ngo nadagira gute. Hari n'abantu bo hanze bajya babikora, abakobwa tunabwire nabo, abakobwa bohereza amafoto cyangwa bambaye ubusa n'amavideo n'amavideo. y'ubwambure, abantu bagiye batandukanye, noneho nyuma bakabisubira bakabigaruka. Ibyo bintu mubireke. Ibyo bintu mubireke, ntabwo ari sawa. Rero Jihad yageze hano ku isaha y'isaa 2 na y'isaa 2 20 na hafi n'itanu. Na 15 nibwo yahageze. Ni na 15. Uko narebye ku isaha. Ikindi, uyu munsi turi ku itariki Turi ku itariki 11 z'ukwa 12, akaba yaratawe muri yombi ku itariki na 25. Yatawe muri yombi ku itariki 26 z'ukwa 11. Z'ukwa 11. Ubwo urumva ko amazemo iminsi itari mikeya. Amazemo iminsi itari mikeya. Mbibutse ko ubundi iyo byagenze kuriya, iyo bakujyanye hariya, iyo wageze Amwihutisha. Iyo wageze muri RIB, RIB iyo igufite ihita ikohereza mu Bushinjacyaha. Mu bushinjacyaha. Bava mu bushinjacyaha Cyangwa mu bakajya he? bugenzacyaha, bagahita bakohereza mu rukiko. Mu bugenzacyaha, muri RIB ubundi uba wemerewe kumaramo iminsi byibuze Itanu. itarenze itanu. Kuko urumva narahageze, nanjye ndabizi. Nzi uko bimeze. Buri kimwe Mu minsi urakizi. 5 bahita bakohereza mu bugenzacyaha cyangwa mu bushinjacyaha. Mu bushinjacyaha naho bakohereza mu rukiko iyo bitabaye ngombwa yuko bakurekurira mu bushinjacyaha. Twagiye tubona Jihadi avuga byinshi bigiye bitandukanye. Nyuma yaho agitabwa muri yombi, tubona abantu benshi barishimye cyane cyane, wishimye cyane nkamubona rwose yambaye ikanzu arimo arahamiriza. Niho n'abanyagezi kuzuba mipango icyogere mu nkuba. Akanya Jihadi aje kuburana ifunga n'ifungurwa. Ntago bajya bavuga ngo umugabo mbwa aseka imbohe, yego, ariko ntago wakwifuriza Ntago ari ngombwa ko wakwifuza mugenzi wawe gufungwa. Ko hariya hantu hajya umugabo, kandi hariya hantu nta muntu utahajya. Hariya uhora uri umukandida waho. Kuko ushiduka waguye mu cyaha utabizi, ushiduka uhageze, nta muntu uhajya kandi abishaka. Ibyo Jihadi yatangaje cyangwa ibyo yakurikiyeho tuza kumva mu kanya mu rukiko, kuko araburana ku isaha ya saa 6, nibwo aza kuburana, tuba tubirimo na kimwe tuzaza kukibagezaho. Ariko mu byo Jihadi umuziho, ibyakurikiyeho turaza kubiva mu rukiko. Mu byo umuziho, imyitwarire ye n'amagambo yavugaga, no wenda no kwihenuraho kwe bigiye bitandukanye, Na ka kagoma na ya na ka kagoma na ya filime avuzaga, sinzi niba n'agataburete aho afungiwe ari nako kuvuze ati niba mufunga azagira gute? Akicayeho. Yavugaga ko nafungwa azajyana akara agasanga Reka bugari. nkubwire rero, iyo wageze, iyo uri mu maboko atari ayawe, uba uri mu maboko atari ayawe. Iyo ugeze hariya ushyira agapira hasi, ushyira agapira hasi, uba uri mu maboko atari ayawe. Nimba no kuri sima uraharyama iyo bibaye ngombwa. Cyane cyane benshi baraharyama. Njyewe nagezemo, ndabizi. Iyo bibaye ngombwa no kuri sima, ntago iyo ugeze hariya Nta by'udusonga bwari umeze nta nk'umuntu, uba uri mu maboko atari ayawe, nibo bagufiteho uburenganzira. Nakubazaga kuri ibyo ngibyo, uko wamubonaga n'imyitwarire na buri kimwe cyagusanaga imitima. Ese bamukurikiranaga byarabubakaga kuri wowe? Commentaire kuri wowe, kuko njyewe nta nyigisho nabonagamo. Abantu bagira imyumvire itandukanye, cyangwa abantu bakunda mu buryo butandukanye. Ngewe ku giti cyanjye nabonaga arimo yishakira views nk'uko natwe tuba turi kuzishaka. Ntago navuga ko hari ibyo yanyigishaga, kuko twahuraga kuri iyi mihanda, ntacyo yigeze anyigishaho. Kandi njye ntacyo yigeze ampinduraho, kubera ko yenda mu bijyanye no kuba yanyobya, kubera ko nta gihe nafataga cyo kumukurikira, ko twese urabizi tuba tumeze gutya duhiga, tuguruka, turi muri iri nk'uko n'ubu turi shyamba. hano. Turi muri iri shyamba ryacu, urabizi ishyamba ni rinini. Kandi ni rigari Iri cyane. shyamba ni rinini, ni rigari. Buri muntu aba agenda ahahira mu bice bimwe, undi ahahira mu bindi. Ubwo rero icyo navuga, ubu ngubu tugeze isaka, tugeze ku isaha Tugeze ku isaha y'isaa 3 3:30. 99. Yego, ubwo ni na 40. Yego, dutegereje, ubu tugiye gutegereza amasaha 2 n'igice. 2. Yego. 2 n'igice. So abantu badukurikiye ndetse n'abantu badukunda, muribuka Murangira ko yatangaje akavuga ko inshuro nyinshi yaganiraga na Jihad, akamubwira ati: "Iri ni ikosa, n'iri ni ikosa, n'iri ni ikosa." Ageze aho amwandikira n'urupapuro rugira gute, rumwereka ibyaha ashobora gukora, arumva agatabwa muri yombi. Ubwo twamwita ko Murangira Yaramuburiye. yamubereye umubyeyi mwiza, arangije aratandukira. Aka kanya, Kiroso, abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga muri commentaire turimo tubavuga ngo nafunge, nafunge, abandi ngo nafungurwe. Aribyo nababwiraga ngo umugabo mbwa aseka imbohe. Njye namwifuriza gufungurwa, n'umwana we wacu KGL i Nyamirambo. Ariko nanone ni byiza ko umubyeyi anyuze umwana akanyafu. Ariko ngo bava ko n'umubyeyi we ngo afunze. Numva ko njya numva bavuga ngo umubyeyi bafungiye muri gereza ya Mageragere, ariko ntabyo njyewe nzi. Kuko inshuro nyinshi namubonye, nta babyeyi we nabonye. Hari abenshi bavuga ngo Gusa njyewe buryo muzimo. Hari abenshi bavuga ngo nagenda musangeyo, ngo asangeyo ngo umubyeyi we nyine babimwifuriza. Ariko Ntabwo bikwiye. twese, buri muntu agenda abazwa ibye, kandi ibyo yakoze ntabwo ntawubazwa iby'undi. Uzi neza ko bafunganywe ari abantu Bagera muri ngo ni muri barindwi. bane. Njye Oya, hari batanu bafunzwe, hari n'umukameramani we numvishe gutya ngo nawe yaba yarafunzwe. Urumva, ariko ibyo ntabyo mbihagazeho. Wabyujije, ariko nanone icyo twabwira abantu ni uko mu byango Jihad aribwo ko ari bitandatu. Ibya Yampano ntabiriho, ariko icyo numva ni uko numva yuko bavuga ko iriya videwo nawe yagizemo uruhare kuba yaragiye, urumva, ayigurisha, urumva, kanekanisha Yampano, akamuvugaho n'amagambo menshi agiye atandukanye kuri space. Ikindi numvise ni uko ngo Pazomani barasomerwa uyu munsi bo. Ba Pazomani bo barasomerwa uno munsi. Kubera ari kumwe ko na ba Jihadi we, John. Jihadi Yaje yari nyuma yabo. yasubikiwe. Yari yasubikiwe. Kuko yaje Yari yaje ku kubazwa itariki 4. Yaje ku itariki 4, urumva, z'uku kwezi. Z'uku kwezi. None bamushyira kuri ino tariki ya cumi na N'imwe. kumwe, na kwa 11, kuza kugira gute, gutangira kuburana ku ifungwa n'ifungurwa. Amahirwe utanga wowe cyangwa uko ubibona ni ayahe? Kuri ngenda mwifuriza yuko yataha, ariko nanone aramutse atashye hindura umuvuno. Aka kanya shebuza ahari aragaramye. Ko tubizi ko Jihad hari umukozi, kandi kuko Jihad Ntabwo, ariko ntabwo nubwo shebuja yaba agaramye, ariko Jihad ni umuntu mukuru kandi yamuhembaga, kandi si we wamutumye kuvuga ayo magambo cyangwa gukora ibyo ngibyo. Ariko nanone Kandi umenye ikindi yuko nanone, umuntu abazwa ibye ku giti cye. Nta muntu uzabazwa iby'undi, umuntu agomba kubazwa ibye ku giti cyiwe. Niyo mpamvu rero yaba ibyo bya shebuja ntitwanabivugaho cyane, Nta ahubwo mpamvu. twakavuze kuri Jihad. umukozi we. Jihad. Ibyo Gasuku arimo kwishimira, tujye ku ruhande rwa Gasuku, ni nk'uko yavuga ati ko bahoraga bahanganye, bahora bahanganye buri gihe. Gasuku byaba ari ibihe byiza kuri we kuba Jihad afunzwe cyangwa adafunzwe? Katinzeho gato.